ku izina ry'imana data ni umwana na nyagasani yezu ni abane namwe tuzirikane ku masomo matagatifu y'iki cyumweru cya kane gisanzwe umwaka wa litirogira umwaka B isomo rya mbere turayisanga mu gitabo cy’ivugurura amategeko mu twa cumi n'umunani umurongo wa cumi na gatanu kugera ku wa makumyabiri zaburi buri dufasha kuzirikana isomo rya mbere ni za buriya mirongo cyenda na gatanu mu dukubo mirongo cyenda na kane isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa ya mbere mutagatifu intumwa yandikiye Abanyakorinti umutwe wa karindwi umurongo wa mirongo itatu na kabiri kugira ngo ubone mirongo itatu na gatanu ivanze ntagatifu ya hezukristo ni uko yanditswe na mariko umutwe wa mbere umurongo wa makumyabiri n'umwe kugera ku wa makumyabiri n'umunani bakirisitu bavandimwe mu cyo by'umwihariko dutangaze cyangwa se dusome iyivanje ntagatifu amagambo yo mu ivanje ntagatifu uko yanditswe na mutagatifu mariko muri icyo gihe yezu yari aherekejwe n'abigishwa be bagera ikafarina wum Nuko ku munsi w’isabato yinjira mu isengero arigisha batangariraga inyigisho ze kuko yabigishaga nk'umuntu ufite ububasha utameze nk'abigisha amategeko babo ubwo nyine mu isengero ryabo hakaba umuntu wahanzweho na rombi nuko itera hejuru iti uradushakaho iki yezu w’i nazareti waje kuturimbura nzu wuriwe uri intungane y'imana yezu ayibwira ayikangara ati cck kandi uve muri uwo muntu nuko iyo rombi iramutugisa cyane imusohokamo ivuza induru bose barumirwa bituma babazanya bati ibi ni ibiki mbega inyigisho nshya itanga ngo ububasha arategeka na ruhumbi zikamwumvira nuko bidatinze inkuru ye ikwira mu ntara yose ya Galileya iyo ntivanjire ntagatifu bakirisi bavandimwe namwe mwese mushakashakana imana umutima utaryarya mudukurikiye kuri cano ya yutube ibanga ry'ukwemera tubifurije icyumweru cyiza icyumweru cya kane gisanzwe cy'umwaka wa litirogea iyivanze ntago atifu by'umwihariko irimo ingingo nyinshi tunyure muri zo muri make byaragaragaye kandi biragaragara ko abantu boroheje baciye bugufi abo batize amashuri menshi badafite ubukire buhambaye bazi gushishoza bifitiye ubwenge no karemano ikaremano bituma bamenya umuntu uvuga ukuri n'ubeshya uvuga ibyo yemera n'uvuga ibitamurimo abivugishijwe n'amaronko inyungu zindi ni muri urwo rwego abo bantu bari kumwe n'abigishwa ba yezu abo bantu bari mu isengero ku munsi w’isabato batangariye inyigisho za yezu ngo kuko we yabigishaga nk'umuntu ufite ububasha nta nk'abigisha amategeko babo abo bigisha amategeko babo hari ababo nyine babazi babana ariko yezo batazi ibye byose batazi amavuko na kamere ye byose we nanjye kuvuga ngo arabemeje baratangaye babonye ko azanye agashya agashya mu mivugire agashya mu mitekerereze agashya mu mikorere ntaho ahuriye n’abigisha amategeko babo ndetse ku buryo babonye ko Yezu kuri atari umuntu uza gusubiramo ibyo abandi bigishije ntabwo ari umuntu uje gusobanura amategeko ya musa n’abahanuzi ngo asubiremo nk'uko amategeko babo babigenza ahubwo abagaragariye nk'umuntu koko uvuga mu izina ry'imana nkaho ari imana ubwayo iba irimo iri kwivugira niyo mpamvu batangaje ijambo rye ijambo rya yezo kuri bo ntabwo riza ryigisha ibintu ahubwo iryo jambo ritumye barushaho kwibonera umutima mugari w'imana babonye umutima mugari wuje urukundo n'impuguwe n'ukuri w'imana inyigisho ya yezu irahindura ibakora ku mutima itanga ubuzima ndetse abo bantu bari mu isengero hamwe n'abigishwa ba yezu biboneye ko yezu christian adasanzwe ko ibyo yigisha mu byo yigisha mu mibereho ye ajyanisha nta jambo dukunze kuvuga ngo wajyanishije ibye byose mu bye byose habamo kujyanisha ibyo avuga uko atekereza ni ibyo akora by'ibintu bitatu uko avuga bihamya uko atekereza uko akora bihamya uko atekereza ni uko avuga ntabwo harimo kubusanya ni ikintu gikomeye cyane icyo twita keredibirite keredibirite ni ko kuba wafite ububasha ijambo rye rirarema ijambo rye ritanga ubuzima ntikimenye imenye mw'iryo sengero hari hari umuntu wari wari hanzeho na ruhumbi wari warabaswe warigaruriwe na ruhumbi ndetse iyo ruhumbi igahora itera hejuru ituradushakaho iki iyo ruhumbi izi ''yezu wari we'' ntikimenye imenye yari ivugiye ngo ''uriyezu we na zereti'' byongeye iyo ruhumbi yari izi ubutumwa bwazanye yezu ngo waje kudutsinda waje kuturimbura waje gukuraho icyaha cy'isi kandi isoko y'icyaha n'iseke ndetse ruhomby ikomeza ivuga ngo wowe uri intungane y'imana uratunganye nta cyaha ugira ni wowe gusa utunganye ni wowe usumba byose yezu kirisita wagira ngo ruhomby izi kwamamaza ukwemera izi yezu uwo ari we icyo yabuze ni ugupfukama ni ukuramya ni ukubaha ni ugukora ubushaka ku imana hari benshi bamenya ibintu mu mutwe bamenya ibitabo byinshi ariko wa bwa bwenge butarimo umutima nama bukabihisha rase kibi yuzuye ubwenge ariko ibuze umutima ibuze urukundo ibuze kubaha imana dukomeze twivugire uburyo yezu kirisitu ijambo rye rirema ndetse ryatumye abo muri iryo sengero bemera bakavuga bati uyu ntasanzwe ijambo rye rigakwira hose ni uko yakijije uwo muntu wari warahanzweho na ruhumbi twakwibaza ikibazo gikurikira ese yezu yaje gukuraho ububabare bwose bw'umubiri oya hari bake na bake si bose yakijije ububabare bw'umubiri ntabishidikanya ababembe bari baravukanye ubumuga bunyuranye ariko si bose ntabwo ya ubutumwa bwa yezu si ugukuraho burundu burundu ububabare bw'umubiri ntabwo ari bwo butumwa bwe ubutumwa bwa yezu ni ugukuraho aho bwa bubabare bw'umubiri bwatugeza ngo bw'ubutumwa bwa yezu mbese ubutumwa bwa yezu bundi mu rurimi rw'igifaransa hariho amagambo abiri hari dore hari na sufrance ubutumwa bwa yezu si ugukuraho dore dore ni ububabare bw'umubiri ubutumwa bwa yezu ni ugukuraho sufrance ni ukuvuga ububabare bw'umutima cyangwa se twagezwa n'ububabare bw'umubiri twagezwa n'ububabare bw'umubiri nibyo byitwa sufrance mu y'ifaransa mu yandi magambo yezu ntago yaje gukiza indwara zose ngo akureho indwara ibiza ibishikamira umubiri wa muntu ahubwo yaje gukuraho ahabi ahabi twagezwa na rwabo ububabare bw'umubiri ububabare bw'umubiri bw’umubiri bushobora kukugeza mu kwiheba ukiheba ukumva ko wibuze ukabura ubuntu ukabura ubumuntu ukabona ko wabuze abantu ko nta n'umugira ko wabuze kiliziya ko wabuze igihugu ko wabuze byose nk'ingata imennye bityo ukaba nawe wakwiyambura ubuzima biturutse ku bubabare bw'umubiri yezu christ yaje gukuraho burundu ahabi cyangwa se za ngaruka twagezwaho n'ububabare bw'umubiri aricyo twita surfrance mu gifaransa ndetse iyo duhuye na nabwabwe bubabare bw'umubiri ariko tukabumurikira n'ukwemera n'urukundo n'ukwizera bituma bwa bubabare bw'umubiri butugeza ku guhuza umusaraba na kirisitu nibyo paul mutagatifu avuga mwibarwa yandikiwe abanyakorosi umutwe wa mbere umurongo wa makumyabiri na kane aragira ati ubu rero nshimishijwe nuko mbabara rimwe ngirira maze ibyari bibuze ku mibabaro ya kirisitu ntabyuzuriza mu mubiri wanjye mbigirira umubiri we ari wo kiriziya ntago ububabare bwa hezo kirisiti bwabuzeho ikintu buruzuye burahagije ni ububabare bucungura yarazutse ni muzima yageze ku ndunduro y’urububabare agera ku ndunduro y'urukundo agera ku ndunduro y'umutsindo hano paul ntashatse kuvuga ko ububabare bwa kirisiti ari igicagati ahubwo ashatse kuvuga ko uwe afata ububabare bwe bw'umubiri bw'umubiri akabuhuza n'umusaraba wa kirisiti kugira ngo atagwamo kwiheba kugira ngo atagwa mu kwibura kubura ubuntu n'ubumuntu ahubwo agatsinda kakahava dufite ingero nyinshi mu buzima bwacu bwa buri munsi bw'abantu bababashije guhuza kujyanisha ububabare bwabo bw'umubiri n'umusaraba wa kirisito hari benshi bagiye babura abo bashakanye bagapfakara nyamara ntiyihebe ngo yibure yigunge akihuza n'abandi mu mahuriro y'abasenga bityo akabasha kwakira icyo gikomere ubwobabare bw'umubiri n'umutima burenze akabasha kubihuza n'umusaraba wa kirisitu akabaho agatera agatambwe agatsinda kakahava hari abagiye baba imfubyi hari abagiye bahura n'ibiyiza bikabashegesha yewe hari n'ababana n'uburwayi budakira za kanseri ibikomere bidakira izindi ndwara z'umutima za diyabete n'izindi ndwara zishikamira umubiri wa muntu nyamara ubwo burwayi bakabuhuza na kirisitu wababariye ku musaraba ariko watsinze bakabwakira mu kwizera ntibihebe ntibumve bakwiyahura ntibumve bakwiyambura ubuzima kandi bagatsinda kakahava ndetse ukaba wabasangana amahoro y'umutima arenze ay'abo twita abazima ku mubiri bava n'imwe rero mu dukurikiye aya masomo atagatifu yivanje ntagatifu by'umwihariko iradushishikariza kwemera kirisitu ukiza ijambo rye rirakiza kwemera kirisitu we uduhishurira imana data byuzuye gukurikira kirisitu we twiyegamiza tugatsinda niyo mpamvu kiriziya itanga n'isakaramu ryo gusigwa kw'abarwayi aba ari ukugira ngo umurwayi atiheba ahuze ububabare bwe bw'umubiri n'ububabare bwa kirisitu ku musaraba watsinze akazuka ni nk'uko umuntu waba yaba arembye ariko akemera akishingikiriza akiyegamiza ko ufite agatege akamutembereza akamwiyegamiza akamuha icyo kurya ntabwo babiri badandabirana barandatana umurwayi warembye yiyegamiza kirisito watsinze bityo agatera agatambwe kiriziya ntabwo itanga isakamiron byo gusigwa ko abarwayi igamije ko hari igitangaza ngo umubiri ukire wa wundi wari warashegeshwa ahita ahaguruka si ibyo by'ibanze ahubwo ni ukugira ngo bwaba bubabare bw'umubiri butakugeza mu bubabare bw'umutima ukiheba kwigunga izere kirisitu umwiyegamizeho umwishingikirizeho ikindi ryose akana ibintu rigamije rikiza ibyaha ibyaha ariko bijyanye na bwa burwayi ufite kwakwijujuta kwakwiheba kwa kwiheba kwa kuvuga utariko umwana wangenze utewe umworo iki ibyo byaha byose bijyanye no kwiheba no kwijujuta bifatiye ku burwayi iryo sakarama ryo gusigwa ko abarwayi rirabikiza rwose ikindi rimaze iyo yeza abishatse uko abishatse mu bwigenge bwe ashobora no kugukiza bwa burwayi bw'umubiri kimwe n'itagadurere ugahaguruka rwose nibyo dukunze kwita ibitangaza ibitangaza ariko ubundi nyamukuru ni uko bwa bubare bw'umubiri n'ububabare bwa kirisitu ku musaraba ntiwihebe ahubwo ukagira amizeru mashya muri we icyo kimwe rero kiduhe amizeru mashya muri kirisitu gitume dukunda umusaraba wa kirisitu gitume duhuza ibyo tubamo byose bya buri munsi na kirisitu watsinze nyagasani yezu ni abane namwe icyumweru cyiza ku izina ry'imana data nta mwana na roho mutagatifu amina